kugira ngo mama mubibona abantu baba babikoze hari benshi babireba babishima babigaya ugasanga wenda barabyandushe rero biba ngombwa ko ubanza ukabitunganya mbere yo kubyambika umwana. Guys, ubu natangiye rero kankuremo impeta zitankeba. Twongeye kubasuhuza abari hirya no hino ku isi, abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, abadiaspora turabakunda cyane, ndetse abarundi by'umwihariko ni ukuri turabakunda cyane, mwebwe mudahwema kutugaragariza urukundo. Murinda bise binshaka ya nari ndimo mbasohoza rero kandi mbishimiye. Ni nayo mpamvu uba wumva nyine ngenda ntegwamo kubera ibyishimo bikaba byandenze. Uyu munsi rero nabateguriye iki? Mbere y'uko mbereka icyo nabateguriye nk'abakunzi bacu, ntabwo turi kubabona, ubu ngubu turi gukorera ku Byamamare TV, niho mwatubonera. Rusi wa Bobo, hari ahantu mufite amatsiko ndetse murayafite kugera finali cyangwa se kugera agaseke gapfunduwe. Iyo mvuze nihute rero biba ari ibintu bigoranye, biba ari ibintu bisaba imbaraga nkeya, apana kwihuta, ariko ntibyakunda, murajya mwihangana. Ngira ngo rero imbere yacu cyangwa se imbere yanyu muri kuhabona ibase, mukabona valise. Hano ubu natangiye kwitegura kugurira umubebe ni valise izajyamo imyenda ye. Hanyuma ubungubu ngiye kubereka nanayitunganya kugira ngo isaha n'isaha nzayitware ifite fresheri ya ku buryo umubebe nibayimwambika atazagira ikibazo. Ntabwo ari byiza kuba kwambika uruhinja cyangwa se umwana ukivuka imyenda itatunganije cyangwa se itameshe. Nibyo ngiye kubereka rero muri uyu mwanya. Abantu benshi bafite amatsiko ngo se Rusi ubundi yatangiye kugura, benshi tujya duhura bakambaza ngo se Rusi ufite umubebe wuhe, ni umuhungu cyangwa se ni umukobwa? Nanjye ngira ngo ntabwo ndabimenya, ariko natangiye kugura ntitaye ngo ese ni umukobwa ndi kugurira cyangwa ni umuhungu ndi kugurira. Ntabwo ndeba ngo ni umukobwa cyangwa ni umuhungu, umwana wese ni umwana, naze nzaba mukunze mwishimiye cyane ko mfite amatsiko ndetse n'ibyishimo birenze by'ukuntu uko nzaba meze mu gihe hazaba kigera mu biganza byanjye. Rero bakunzi bacu, rero ikintu mbasaba ni ugukora subscribe, harya niko babivuga buriya, share na comment, biba ari iby'ingenzi kandi ubu dushyigikiye kandi ubu tugaragarije urukundo. Mu by'ukuri rero muranezeza uko umunsi ushira undi ukaza, nanjye sinzabatenguha. Rero twagiye, ngiye kubereka, ngira ngo muri kubona ari kinini, ariko se imbaraga zanjye nazo ni nkeya, ariko murajya mwihangana. Aho mubona nkoresha imbaraga nkeya murihangana kugira ngo nyine na iri zuba na ryo ntiryoroshye. Nk'ubu ngubu izuba riba ryanciye imbaraga, nkaba mbese mba meze nk'igisusa cyakuswe n'izuba. Ntandege mba nifitiye, mba numva nyine nakiryamira nkibaza mbese n'abandi babyeyi nuko baba bameze, ariko ntekereza ko aribo atari ko baba bameze, wenda biri kuba ari kuri njyewe gusa. Ntabwo ari bose bagira intege nkeya, hari n'aba bagira ingufu ugasanga buri kintu cyose aragikora, ariko njyewe hari ibyo mba ntashoboye gukora. Nkagenda gake burya umuntu arimenya.
narimenye rero niyo mpamvu uzasanga inshuro nyinshi umbonana intege nkeya ukabona muri ngiyewe nyine wenda ngiye nko kugwa hasi ukabona undi mumama afite indingani yanjye afite ibigufu bya danje arakora buri kintu cyose ariko ngiyewe ntago ariko bimeze gusa nyine muzajya mubyihanganira sibyo se rero ni rusi wa bobo nk'ibisanzwe mana we ndumva ahubwo amise kubera ko nafite cyane murihangana rero ubu ngubu ngiye kubereka imyenda mbazambika umubebe bwa mbere akigera mu biganza bya muganga kugira ngo nyine bamume nanjye nyine abari mu gituza cyanjye niyo ngiye kubereka hanyuma ibindi nyine muzajya mugenda mubibona gake gakeya kandi nzi neza ko muzishima muzanyurwa nabyo muri makeya benshi bafite amatsiko nk'ayo mfite ariko nta wandi ushobora amatsiko kuko ninjye ufite amatsiko menshi mba numva mbese ndi kwitegura umumarayika udasanzwe umumarayika uvuye mu biganza by'Imana mbese sinabona ukuntu mbivuga sinabona ukuntu mbasobanurira ariko mubyumve ko ku mutima wanjye mfite amatsiko mfite mbese hari igihe ndyama nkasinzira nkavuga nkahita nkanguka nkavuga Mana yo bube wanjye nkamubwira utujambo twiza nkamubwira nkamuha ikaze mbese ndamukanyereka ko yabyumvise hari amasinyi agenda anyereka kandi nkabona ko iyo abyumvise nka bebe wanjye ari munda rero reka ntabateye cyangwa ntizirinze mu magambo cyangwa nkomeze mbatere amatsiko reka nyabamare ntabwo wapfa kubigera uko biboneye babi bisa nyine amatsiko ubu rero ngiye kubereka niyo mpamvu nababwiye ngo nta nitaye ku muhungu cyangwa umukobwa ngira ngo murabizi muri iyi myenda harimo utubara harimo iy'umuhungu n'umukobwa mbese bivuze ngo iri bara ngira ngo ni iry'umuhungu iri ni iry'umukobwa naza ari umuhungu azamaruye naza ari umukobwa azamaruye ubwo rero ngira ngo cyangwa muri kubibona ni ukuvuga ngo naza azaba aha akangaka kazajya imbere akangaka kazajya imbere y'isarubeti hanyuma urumva bazaba bamwambitse na pampekise hanyuma iyi sarubeti niyo azambaza kano aka hanyuma akangaka aka niko nzamu urumva akivuka bagomba bamumaye icyo gihe bazaba bamaze kumumana mumwonyeje
wenda ageze mu gihe cyo gukaraba ntago rero uruhinja barukarabya ngira ngo murabizi nange ubona nashaje nyine ntimubyumva se iyo akiri uruhinja gifite agakondo baramuhanagura kuvuga ngo nyine nzamuhanagura nindangiza mushiremo hano akaniko kayishimeke hanyuma namara kumuka no kumuka haha nzahita ati noneho ra ubwo iyi ngiyi azaba wenda yayivuyemo iyi ngiyi azaba yayivuyemo hanyuma ubwo urumva nzaba maje kumukarabya ngiye kumwambika n'utundi tundi ntabwo nari natugura tundi ariko n'utu nyine natwifashisha hari ikibazo se nta kibazo hanyuma namaje kumukarabya mfite kumwambika kano gafite ingofero kuko biba bisaba ngo ufubike akabebe gashyuhirwe ntihagire imbeho ikageraho hanyuma mu kugatwikira agashuka ngira ngo muri kukabona murabona ko ari ibintu byiza ari ibintu bisanzwe akangaka niko nzajya mufubika kugira ngo amuyaga utamugeraho hanyuma rero iyi ngiyi nyine ni izajya kano naka wa mupira hanyuma naka nako naka uyu mupira ngira ngo rero muri kubibona ibi nibyo nabashije cyangwa se nabanje kugura kugira ngo ntangire nitegure umubebe kuko isaha n'isaha ku muganga barakubwira ngo yicarane imyenda y'umubebe bakubwira amezi nyine uba ugomba kwitegura umwana hanyuma rero ngira ngo muri kubibona rero nabyiteguye nyine natangiye kubyitegura ndacyanagura ntago waguriye gusa ngo urekere ubu nyine ngiye kuyitunganya ngira ngo mwabibonye hanyuma kugira ngo icyo gihe kizagere ifite fresher ihumura iyi myenda rero ntago ifurwa n'ibintu bibonetse byose usange ngo urakoresha gifura koresha omo n'agasabune gakenya ariko apana isabune yonyine omo igomba kuba irimo kugira ngo muri kubibona hano nashyizemo omo ngiye kubereka uko umuntu afura hanyuma rero kugira ngo mubibona abantu baba babikoze hari benshi babireba babishima babigaya ugasanga wenda barabyandushe rero biba ngombwa ko ubanza ukabitunganya mbere yo kubyambika umwana guys ubu natangiye rero kamuremo impeta zitankeba agiye rero ubu ngiye gufura sasa bebe ugiye ngo muri kubibona nari ndi gufura imyenda yo mu bebe ndashoje kandi ni ukuri mwakoze kubana nanjye ni iby'igiciro kinini nabikunze cyane
nandi kubagaragariza ukuntu ndi gutunganya imyenda ya bebe hanyuma rero namwe ntimumbe kure tugende tubana umunsi ku wundi kubiganiro nzajya ntambutsaho tujye tuba turi kumwe mukomeza mushyigikira cyangwa se mungaragariza urukundo nukuri ndabizerega ko munkunda murankunda mukomeze rero mushyigikire naha rero nsoreje nakagaruka cyane ndabakunda cyane.